iki nitubona akanya twaza kuzisubiramo dusoza ikiganiro biteye isoni ikimwaro urugo rubi rutwa na gereza nta kindi ushobora gusobanura kijyana na Kagame nta na kimwe igihugu aragihamagara abandi ati visit Rwanda se visit Rwanda uhamagarira abantu bakubona nawe ntaho ahantu hose wagiye amakuru dufite nuko mu minsi mike cyane bishoboka ko kuri 11 ashobora kuzajya mu Butaliyani mu bintu bya Youth Connect ariko akaba ashobora kugaruka ahangaha kuri uyu mugabane naho mu gihe cy'ibyumweru hagati ya 2 na 3 yende kibimuzanye tuzakibikira ikiganiro cy'ikindi gihe ariko umuntu udashobora kuba mu gihugu cye mu rugo rwe ndabyumva yende ibyo kwanyira mu ngiko byavanzeho bidashoboka ko yende bavuga uti ni mu rugo ariko igihugu ndavuga igihugu ntabwo ari kuvuga ni mu rugo mu nzu yawe na nyiramunyi ariko igihugu warangiza ukajya kwita abandi ba mwana umugabo rero yaje ahangaha amaze igihe kigera ku cyumweru ari aha muri Amerika ariha byagiye ngo ari muri conference yabiriya bya broadband iriya bya bintu bya technology uriya mushinga wa UN yes ni co-chair uriya mushinga wo muri ITU ITU rero ni shami cyangwa se branch ya UN isivuga ko ari International Communication Union icyo yashyiriweho ni ya kera cyane by the way ni imwe mu ma project ya UN yamaze igihe kinini cyane banze yaragiyeho nyuma ya yagiyeho nyuma ya slavery irangiye ubwo slavery yarangiye muri Amerika muri za miwisa 1860 muzi shaje cyane iyo rero ITU iyo shami cyaho ni niba nagita ishami cyangwa se gisata uko byumvikana byose ni projet ifite n'umuyobozi wayo uwo muyobozi wayo nawe ni umwe mu bakocea b'uwo biyo biryo shami baratoye n'uwitwa Carlos nawe bakaba baramunomye Carlos n'uriya muherwe wo muri Mexique billionaire nawe ni co-chair w'iyo ITU ndetse na Kagame nawe akaba ari co-chair UNESCO nayo umuyobozi wayo ni co-chair iyi ni idea bagize bavuga ko kubera importance y'iyi projet UNESCO yakoze partnership ndetse yashatse abapartenere nka Facebook ariyo mpamvu muzayamubyumva ko nka ba Zuckerberg bajya nabo kuba bari muri izo nama cyangwa se bahagarariwe ni ukubera ko barebye nyine bimwe muri za technologies zigezweho nka Facebook bihuza abantu benshi cyane kandi iyo ITU nayo yari igamije kugira ngo coordinating telecommunication operations zizo ku isi umugambi ari ukugira ngo bihutishe communication ishingiye kuri internet so Facebook rero nibwo buryo UNESCO yabaproshije kugira ngo bagire partenariat yewe niri ya San Francisco bishoboka ko choice ya venue nayo yari iri muri iyo mpamvu cyangwa se yari yaratekerejweho kuko naho niho headquarters za Facebook ziri byumvikanaga ko bimaking a sense UNESCO ifite impamvu yabikoze ariko noneho muri abo bakoce yamvuze umushef wa ya UNESCO nawe ni kocea reka mbabwire mu bakoce yabagaragaye hariya hariho secretary general w'iriya w'uwo mushinga wa ITU we icyamuzanye birasobanura ni akazi ke ka buri munsi business ye ni ukuba niko kazi ke niko ahemberwa umunsi mu gitondo nimugoroba administration yabyo niko kazi akora muri woni nta izindi nshingano zindi afite nose ntiyahagaragaye UNESCO nayo arima ari igice cya woni iyo branch ya woni nayo ntiyahagaragaye Kagame wenyine niwe waje muri abo bantu bandi badafite nako mubabarire
mubantu baba kocheya ngo Carlos ni yaje wa UNESCO ni yaje na wari umukocheya wahaje nuriya wa UN kuko ariko kazi kashinzwe buri munsi Kagame we rero kuhaza kuvuga impamvu yaje nta nuko we nigera byivugiye ntabwo ari kumutuka nuko ari nzererese nta kandi kazi afite umubwiye ati ngwino hari umuntu wanjye ndikiye mu minsi yashize ngo tuzakore reka message yinyigereho message yinyigereho aho yambwiraga ngo tuzakore ihuriro nyarwanda ngo rizashake umunsi mukuru ngo Kagame azawitabira aravuga ati RNC izakoresha International Festival y'umwirongi maze itumire Paul maze izamugenera igihembo atazaza ati nta byanze bikunze azaza azabyitabira umuntu wese umuhaye invitation araza ndaza gusoma uyu mu message zanyu murakoze ndabibonye ubutumwa bwanyu murimo kunyandikira ni mukanya ariko kubera ko ari inzerereza adafite ikindi kintu akora mu gihugu ahunze urugo rubi ari inzerereza nkuko yabyivugiye aragenda bariya abandikiye inkuru mu Rwanda ntibazi ibyarebye delegation y'u Rwanda yari arimo minisitiri wa IT cyangwa se information technology ndetse na Patrick Nyirishema uriya wa RURA bariya abantu ubundi abitabiriye inama urete nka bariya ba SG nyine bakuriye uwo mushinga wasangaga abantu bose ku rwego rw'abo bantu nibo bahaje nuko Kagame cyari gukora yakohereza abantu bagasanga abandi bantu bangana yewe na Zuckerberg yasanze mu mujyi we ntabwo yamubonye umwanya wo kujya kumuha gushaking a hand kandi Kagame we mu bye yashakaga yavuga ati ningerayo nzongera mfate selfie nzarya selfie na Zuckerberg uwo ni perezida w'igihugu ugenda higa za selfie muramwibuka muri UN chip arangije umujinya havanye ajya kubitura Milken Institute aho wagenda avuga ati abanyamerika cyangwa se western world cyangwa se bihugu bikomeye nka za Bwongereza Ubufaransa Amerika n'ibindi Budage ngo bifitiye ishyari China nibyo yagiye kuvuga hariya muri iriya institute uribaza ntabwo azi ibintu bya values bahagarariye abanyamerika bafite values zabo iyo usibangamiye ntabwo bareka ku mujye muri mudi yo guhangana abongereza la même chose abafaransa na byose nicyo kimwe n'ibihugu byubakiye kuri valise ntabwo bubakiye ku nzererezi ntabwo bubakiye ku bintu biri fragile nk'ibyawe bafite ibyo bahagarariye bakanabidefenda ku isi yose byabibangamiwe n'Ubushinwa byabibangamiwe n'Uburusiya byabibangamiwe na Afurika niko bateye niko n'ahandi hose byakabaye bimeze igihugu cyagombye kuba gifite values noneho kikanazirengera abazibangamiye bagahangana nabo u Rwanda nta values bafite uretse amagambo gusa babeshya ngo values naza afite gaciro kwigira ishema yirirwa bungera mu gihugu mu isi hose atakirara mu Rwanda nakunze ko urugendo rwe ubwo abantu bari bujye gusacinga Kagame n'icyamuzanye muri etazi n'ibindi bitandukanye barakubitana na article ya Washington Post aho Muvunyi yanditse article yasohotse muri za Deutsche Welle ariko ikaba reprinted muri Washington Post ivuga neza ngo Kagame yavuze ko ngo ashyigikiye free speech murabyibuka ko mu kiganiro cy'ubushe twari kumwe na Kambanda ahangaha iyo free speech twariho twavuze ko amategeko batoye bavuga ko gutuka Kagame aricyo cyonyine cyahangwe abandi bose ngo nta kibazo aho niba amaze kumva ikiganiro aravuga ati no nanjye byantera ibibazo murabona imfashanyo mbona zishingiye ku butabera kubaka capacity mu nkiko
zaca yenda ede n'ibindi bazabimba zanjye kujya nisobanura njye kuri defensive ibintu mukora n'ibiki atangiye gutongana n'abacamanza be mu gihugu. Icyakozwe ni uko yavuze ko we atabishyigikiye, arashaka kwerekana ko nawe ngo agendera ku mategeko ngo nta kibazo ngo batagomba ngo gukritisizinga government ngo ntacyo bitwaye. Ubundi narabisomye ndavuga nti ibyo avuze ndabizi ntacyo bimutwaye. Impamvu bitakimutwaye ni uko umukritise ntirirwa abona n'ubutabera, ntirirwa ajya mu bucamanza na kumwita ubucamanza nk'uko Sezibera bwita. Baraswa ku manywa y'ihangu, bandi bajyanwa muri za safe house bagapfira iyo ngiyo. Aravuga Kagame aravuga ati se muri yanduranyiriza iki, abo dushaka kubica no kwica n'ubundi tuzabica, murashaka kwiyanduranyiriza iki? Muvuge ko nanjye nuntuka nawe nta kibazo zagize, ariko noneho nabikora aho mu mujyana murahazi icyo muzamukorera murakizi. Ariko si ibyo gusa, hari n'ibindi. So article yasohotse muri Washington Post uyu munsi iravuga yuko Kagame nyine ngo ashyigikiye free speech. Ikintu dukwiriye kwibaza cyane ni uko azabyitwaramo cyangwa se pressure twa dukwiye kumushyiraho n'abandi bari kumushyiraho ko yabyivugiye akavuga ko nawe ntacyo bimutwaye kumutuka cyangwa gukritisizing a government. Asobanura ate icyo Rusagara afungiwe? Article iranabisobanura. Rusagara yasize, General Rusagara yasize ko yavuze ngo igihugu ni banana republic, yavuze ko abona igihugu kigenda mu muhonamanga, yavuze yuko strategy Kagame yafashe zo kujya muri Congo zitari zikwiriye, biriya bintu byari bidakwiriye haramu. Ibyo bintu byose sibyo bamuregaga, ni mubizi mwese. Hari ikindi kintu baregaga General Rusagara, ibindi bamureze nuko ngo yumvaga raditahuka ngo akanakangurira n'abandi kumva raditahuka. None se araza kuri manganya ngo free speech arayishyigikiye, yahereye kuri ibyo ngibyo none hagahana anako kabanza kabarekura bikagaragara ko koko ashyigikiye free speech. Banyarwanda, Banyarwanda kazari byinshi turibuze kuza kuganira muri kiganiro, ariko ndaza kugaruka ku bintu ba Manase Shuti bandika na banduhungira iki baba blackmailinga. Ariko ndabanza mu mwanya n'abantu ba kanzeri imwe mbere yuko nza kugaruka kuri izi ngingo zindi turibuze kuganiraho. Reka mpere kuri wowe Cedric Ntwari, ndetse nangushimire ko usigaye uboneka kuri uno munsi tukaza gukora gutanga ibitekerezo muri ikiganiro. Cedric, sinzi niwe wakanze rimwe, ariko niwe wakanze rimwe ukaba unyumva. Cedric, muranyumva? Yego, muranyumva. Halo, muranyumva? Ndakumva ariko nkakumvira kure, sinzi niba ari jyewe gusa. Wongere ijwi cyangwa mikoro yawe uyitunganye. Nizere ko udafite ikibazo nk'icyo. Ndakumva neza, nizere ko udafite ikibazo nk'icyo mfite Cedric. Jyewe ubundiho ndarikavaringa kuri cold, ariko na ndizera ko bitabangamye cyane. Ariko nakumva noneho muri studio gatanu kuri gatanu. Cedric, ntabwo nkubaza ngo ibitekerezo byawe ni kuri iyihe ngingo, ndagira ngo nguhe umwanya nawe niba ufite commentaire kuri ibyo twatumaze kuvuga. Umwanya ni uwawe mbere yuko njya ku zindi ngingo nabateguriye. Murakoze Bwana Jean Paul, kandi ndabanza mbasuhuza, nsuhuza n'abanyamuryango bacu muri RNC, nsuhuza n'abavandimwe bacu muri P5 n'abanyarwanda bose aho bari ku isi. Ikintu cya mbere nashaka gukora reaction ku byo Minisitiri w'Ubushwanyi n'Amahanga yavuze, nashaka kuvuga ku birebanye na terrorism, sibyo? Kuko bakunze kubyitira RNC n'abandi bose barwanya, ariko nagira ngo Banyarwanda dufate akanya twumve icyo terrorisme bivuga. Si ibyo, terrorisme rero bivuga
gukora icyaha sibyo cyo kwica gushimuta cyangwa gufata ibintu bya rubanda cyangwa by'umuntu mu buryo butemewe n'amategeko cyangwa cyangwa kwemeza umuntu ko uzamugirira nabi cyangwa kumwica cyangwa rubanda kuzabica kubera ko kubera ubushake bwo gushaka guhuzaho ubwoba mu bantu kubera impamvu za politiki kumva ko iyo definition ari definition ya politiki ya FPR kuva kera kuva mu gihe cya Kagame Kagame kandi nago turamushinja ibintu bibiri umuntu yakoraho debate reka tuvuge ibyo we yiyemeza gusa Kagame hashize amezi makeya atubwiye ko yishe Sendashonga ko yishe umuntu kubera impamvu ataduhaye ibimenyetso bifatika ibimenyetso bifatika yafashe yica umuntu kandi mu Rwanda sibyo gucira umuntu urupfu bya bitakiri mu mategeko ariko yishe umuntu atari yajya imbere y'ubutabera ngo bimenyekane ko niba yakoze cyangwa atagikoze umuntu baramwica kubera ko uyu muntu nabo yarafite imyumvire ya politike pa Kagame ashaka Kagame sibyo yishe ba Rwigara amuziza kompanyiye amuziza ibye kubera ko yabishakaga Kagame yishe ba Makuza kubera ko batari bari gukura ibyo ashaka ko bakora Kagame yaravuze ngo nzabica ku manywa y'ihangu ibyo ngibyo rero abanyarwanda bakabona ko ibyo ngibyo ari ibyo terorisme ejo bundi urukiko rwa kirenga rwemeje ko uwo muteroriste na muntu wemerewe kumuvuga ko ibyo akora nibyo yiyemeza ubwe aho se icyaha kiri hehe icyaha kiri muri leta cyangwa ikiri kuri twebwe duhanganye nabo banyarwanda niba dufite guverinoma y'abateroriste yabicanye iyo guverinoma ikwiye kuba ikiriho niba iyo guverinoma itakwiye kuba itakiriho noneho se ahubwo abakomeza gukora kuyishyigikira abo nibo bari mu mategeko cyangwa nibo batari mu mategeko murumva rero abanyarwanda ko abari mu mategeko aribo ari abantu bose barwanya ubwo butegetsi bw'abateroriste ubwo terorisme ni icyaha ntabwo ari icyaha gusa mu mahanga ni icyaha mu Rwanda rero bibaye ngombwa ngo abanyarwanda duhaguruke turwanye ubwo butegetsi bw'abateroriste ese inshingano ya politiki ya FPR ishinzwe kwihe politiki ishinzwe kuzerera ntabwo ari amagambo yanjye ni amagambo Paulo yivugira ubwe yabyibabwiye yavuze ngo ngende ndinzereze kandi sije bamwibuka umuherero atari uwo mwaka ariko wo muri 2017 aho yari kumuka ari kubwira abantu abadepite ari kubabwira ngo umwirirwa mugenda sibyo mugenda ahantu hose ku isi yose impamvu yose yatuma mugenda muri conference mukagenda ari kubwira ngo wirirwa bajya muri Kenya tujye mubyibuka ariko je mundi we yavuze ngo arazerera banyarwanda mumenye ko buri ka igihe cyose utazaba mufite amafaranga atahagije ngo mugaburire abana banyu ko ayo mafaranga ari muri ya jet ya Kagame ari muri ya essence ya Kagame yirirwa azirira igihe cyose muzajya kwivuza mukabona mituweli na kigenda mwajya kwiga mwarangiza amashuri mukabona n'akazi gahari mwajya kugashaka mu mahanga Uganda n'ahandi hose
kagame akayibona nabi mujye mumenya ko politiki ye ishinzwe ku rupfu rwanyu ku bukene bwanyu ko kuri ko kwa kagame gusa imyumvire ye ariko we agomba gukomeza kubaho neza mwebwe mushatse mwapfa cyangwa mugahunga ariko nagombye guhunga nago imesaje ariko kuvuga ngo muhunge ariko niko hari ubutegetsi buri illegal bw'abateroriste tugomba guhaguruka tukarwanya mfashe aka kanya ko nko ihuriro yabikoze ubwo kuvuga ushyigikira Bwana Sankara le major Sankara akomeze ni intwari kandi no gushyigikira umuryango we n'iki gikorwa nako igihe cyoroshye murakoze Bwana Jean Paul Cedric ni ikintu wari uvuze kijyanye na definition ya terorisme c'est vrai qu'il y a gouvernement y'u Rwanda ari ishingiye kuri terorisme terorisme umugani ugiye kureba pa definition icyo ivuga iyo ari kwica cyangwa gukoresha violence cyangwa se gukanga abantu kuri gukoresha violence ubikorera abaturage kugira ngo ubashyire mu bwoba ariko ugira ngo ugire inyungu za politiki cyangwa ideoloji yawe imenyekane cyangwa se yumvikane ibyo nibyo FPR ikora umunsi kuwundi ntabwo ubundi bari bakwiye kugira moral authority yo kwita abantu ba terroristes kuko ibyo bakora byose ari byo bifitinga muri iyo definition nibo bantu bonyine bakora ibyo bakora kugira ngo bashyire ubwoba mu baturage ngo noneho icyo bashaka kuvuga cyose kitazajya kiba challenged ariko noneho ndagira ngo tukivuga kuri icyo iyo sije nabonye mu bantu bavugaga ngo bashakishwa bashyiramo Faustin Ntilikina ariko none ibinyamakuru byo mu Rwanda byo biza kwandika bivuga ngo umwana ko byandika umwana wa Faustin bivuga bati Frank Ntilikina ngo ise nawe ibi nibi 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 umwana akina muri NBA ntabwo niko kazi yiko nibyo abamo mu gitondo arabyuka akagenda mu ishuri akakora practice akakora ibi nibi nibi cyangwa nibindi bindi sport ibintu byo kuvuga ngo ise wa kanaka byari necessary ariko ngewe nyibaza umuntu nka Kagame president w'igihugu akaba afite abana bane akaba ashaka kujya yidentifiye abantu bashingiye kuri se donc umwana bagomba kumwasosiya na image ya se ntabwo mvuga ko Faustin afite image mbi ariko ndashaka kuvuga kugira ngo bashake kuvuga Faustin bakavuga ati umwana we kanaka amakuru dufite nuko bamushatse kuva kera bamaze kumenya ko ari umustar muri NBA cyangwa mbere yaho ataraza no muri NBA akiri mu Faransa bikabananira kubera ko umwana ari muri business zo kwikinira umupira nta bindi ubu rero aho bamunaniriwe ubu noneho bahisemo gushyira se ku list y'abateroriste nabyo bya bindi tujya tuvuga no kuri genocide aho usanga genocide barayitesheje agaciro abantu badashobora n'umuntu usanzwe n'umuntu wundi badashobora kumenya genocide ifite uburemere bungana iki nta muntu ushobora kumenya uri mu Rwanda na n'umwe baturage bo mu Rwanda babwirije genocide bumva ko ari ukwica umuntu nta kindi no kwica umuntu n'ubwicanyi ntabwo ashobora kwisobanukirwa kubera iki biroroshye gushyirwa kuri liste ya genocide kuregwa umuntu icyaha cya genocide ni ubufindo nuko gusa uwo badashaka bashobora guhita bamushyiraho icyo cyaha bayitesha agaciro n'ubu ngubu na terorisme mu Rwanda kimaze kumera aho udashaka ubutegetsi bwa Kagame turamurega terorisme
uwanutse watutse umukuru w'igihugu turamurega terorisme kimwe na genocide. Ubundi ibyo ni ibintu bibiri bikomeye cyane leta y'u Rwanda imaze kugira amazi guca amazi kubera uburyo babivuza mu kanwa no gufata ibintu byose abarwanya ubutegetsi teroristi. Umuntu wavuze ko Kagame abeshya afite uruhare mu gukora gukora yenda mu gutangiza genocide uho nawe nawe ni umujenoside ni ngengabitekerezo. Uvuga ko Kagame akwiriye kuva ku butegetsi afite ingengabitekerezo. Ibyo byose byatumye definition za genocide mu Rwanda nushaka kuyigisha abaturage bamenye genocide cyarecyo nushaka kuvuga terrorism mu Rwanda bo baturage bose cyane cyane bari mu myaka 40 kuzamura ubaje ngo witere bwo baniki mu Rwanda n'abantu barwanya ubutegetsi bwa Kagame kubera ko niko bashatse kubereka yewe umupfayongo umudepite umwe yaranabivuze banza ari umwe wabagani bari nkumbura niba ari inde rukumbura yaravuze ati ati ntabwo abanyamahanga ari bagomba kutubwira ukuntu bavuga ngo terorisme twege tuzakora uko tuyumva biturutse n'imiterere y'igihugu cyacu igihugu cyabo niba giteye gute niba cyo mu kirere. None se iyo definition ya terorisme rigeje mu mwara rigiraga muri vocabulaire zanyu mwanjije imwe ariko noneho si icyo ngicyo yenda nari nashaka gukomeza kuvuga kuri ya bintu byanirikina. Hari abantu bavuga ngo ubujiji ngo ubuntu ngo abakoze igitutsi nta gitutsi kirimo. Ubujiji ni description ikintu kigaragaza ukoze manifestation yuko udasobanukiwe ubinjije ntabwo ari igitutsi bituruka niyo ignorance iri ku rwego rurwo harubi cyane hahandi nyine iyo bigaragara ko ikintu kiri yenda ibintu biri common sense ushobora nabyo kubona ko harimo ignorance ku bintu bya common sense nibaza ari byo bitubujije ariko reka ibyo tuzabibikira ikindi gihe nagira gusa nisegura atagira uvuga ngo ndatukanye. Ariko noneho nkagaruka Kagame uretse kuba ari n'umuperezida mubi cyane hanyuma yabandi ntarabona ariko ni umubyeyi gito kubona ariho asetting president mu bana be. Yes twagiye dukritisizinga Ange kandi mwibuki ndumva ari we wenyine twagiye dukritisizinga bitewe n'iki kuko we arapostinga akadutuka gatukana akavuga commentaire politique icyo gihe bo opening up critics bari welcome mushobora kumukritisizinga kuko nawe yakoze commentaire dushobora kurespondinga ariko umwana ubundi busanzwe ntabwo wagombye kumwasosiana yewe n'abana ba Kagame tukabaye tubasosiye naanje amaze imise atavuga sinzi niba ariho ategura ubukwe cyangwa iki ariko amaze kabiri atavuga yenda arike yaho nta n'abantu bashobora kujya kumujya kumushobora kujya gucukumbura ngo uje kwa sosiye uvuge ngo Kagame ngo ni se wa Ange ngo Ange buriya ngo nicyo cyangwa Ange ngo papa we ntabwo ariko bigenda. Kagame afite numu adult afite niwe tuvuga kandi none na president ariko kumva bajya kwandikisha mu binyamakuru ngo ise ngo wakanaka really ni bya bindi bya ndu munyarwanda aho bashaka kuzirowinga abantu bose mu kintu kimwe association zigashingira ku maraso atari no kubitekereza abana umwana wa Foster yaba bamurega amafuti baba bafitanye ibibazo na leta ntabwo bakwiriye kujya gucukumbura ngo bavuge ngo abuzukuru be ngo n'abuzukuru ba kanaka n'abandi ibyo ni ibintu by'ububwa. Yes niba mubiganira muri salo birumvikana ko muri media usha ugamije kugira ngo umwasosiye na terorisme really ibyo ngibyo ni ibintu bitazamutazigera mubabarirwa ariko byinshi bamwe mubandika ntabwo ari umuntu watwandikiye muri iki cyumweru amaze kumva ibiganiro byacu dushimira avuga ati abantu nk'uko mwabavuze nibyo koko nibangura inzira atari ko bamwe si bangura inzira bamwe ni baraba blackmailinze babafiteho amadosiye akomeye cyane ati nagiye numva mwibaza kuri inshuti Manase
chuti manase bafite buto bakanda akaba activated tjewe ndamuzi twarasangiye twarabanye ati nchuti twaganiriye kenshi kuri hoteli ye yitwa Aberdeen maganya ye ati yarutaga aya Yeremia wo muri Bibiliya bati biri yaravuga uretse ububwa gusa ariko suko ababyemera atereka ngo hingero ntoya cyane zigaragaza ko ibyo mwavuze kuri inshuti Manase nabyo bifite ishingiro ati Manase afite cases ebyiri imwe ndetse yageze no ku bitaro bya Rwa Faisal umwami Faisal bitaro byitirwa umwami Faisal ati hari umwana w'umukobwa utujuje imyaka bati yasambanyije ati ararwara bamujyana kuri Faisal iyo ni dossier ibitse iyo rero n'uyu munsi bazayimuregesha ati cyo uko bayikemuye bavuze ko uriya mwana barabeshya kugira ngo bareke yava muri kiriya kimwaro kubera cyafataga no ku butegetsi bavuga ko umwana w'umukobwa yari inshuti y'umwana warushinzwe security ya inshuti Manase kugira ngo babyoroshye atari kukuri kagamara kuzi na FPR rakuzi baranamuhamagaye baranabimubwira atari icyo ni ikintu kiri ku mutwe we bafite ibimenyetso n'ibirego byose biri no muri NSS ati iyo rero igihe cyose yakwibeshya ibyo bizajya hanze ati icyo bakora rero bakanda kabuto agahita aba activated akagenda akavuga ahubwo akavuga ati murabona navuze ibikwiriye cyangwa nongereho ibindi atari n'ibindi yindi kesi ya nshuti Manase ya afite yari ifotoye iyi foto y'igitsina yambaye ukuri arangije yohereza umugore w'umugabo hanyuma uwo mugore umugabo nyuma yaho yarayibonye ati ku buryo abantu bakoze na divorce iyo n'indi dossier iri ku mutwe we ku buryo rero aramutse adakoze ibyo bashaka nabwo urabyumva icyo bamukorera ntimukabyibazeho cyane abantu bose baraho uzagibona birirwa batuka benshi bafitwa amadosiye leta irabakanda turavuga ati musimbuke bakabaza bati tugarukire hehe ntibabaza impamvu yo gusimbuka hari n'indi dosiye nayo nimushaka tuzababwira bigeze kumukoresha kuri hoteli ye ahantu afite hoteli ubwo bashatse ko guteranya General Nyamvumba na General Karenzi Karake noneho ubwo bari kuri hoteli ashaka avuga ko bamukoresha kugira ngo avuge ko hari amabanga cyangwa se hari deal ngo zijyanye no gucana inyuma keke yari afitanye n'umugore wa Nyamvumba bati ibyo bintu rero njyewe yarabinyibwiriye ko cyari ikinyoma ari ibintu byakozwe na ba Jacques Nziza bati ahubwo bariya abagabo bari inshuti noneho ubwo imvura yagwaga baguma aho ngaho bicaye ndetse bari bicaye no muri salo ariko noneho baza kumufasha kumubaza yuko kumwe musaba ko yakwemeza ko bari bahaje kubera izindi deal ariko icyari ukuri nuko bari bashaka kumenya gahunda za keke na Nyamvumba kuko batajya bashaka abantu bakumvikana kandi bakomeye icyo gihe Nyamvumba yari mu butumwa muri Sudani noneho Karenzi Karake ari aho ngaho nk'umuntu w'inshuti yari yagiye kumureba ngo hari ku kibazo ndetse kijyanye n'ibintu bya business ntaho bihuriye rwose no gukundana ni ikinyoma ariko bakoresha uriya mugabo kugira ngo abe umuhamya bavuye ko nta kindi cyabazanye kuri hoteli kandi kwari ukubeshya nta nubwo bari mu cyumba bari muri salle ibyo rero byose nibyo bamushyize ku mutwe igihe kigeze bazabishyira hanze bati cyakora icyo mwamugira inama cyo nuko nta mpamvu izatuma muhishira kuko na Musoni James no ntako atasimbutse ntacyo atakoze ariko ni hahandi igihe cyarageze baragenda amadosiye yose barayacukumbura ati n'ikimenye imenyi wa musore wavuga ko Musoni James yamuciye inyuma yamusenyeye ubamuhabiye akazi keza cyane araryoshye ati ubu ngubu bafite amafaranga akayabo ahembwa buri kwezi kubera nyine yasebeje urugo rwe
undi ni Nduhungiriki. Nduhungiriki afite dosiye nyine ya murumuna we wari kuri ya bariyeri ya Kicukiro, bavuga ko yishwe n'inkotanyi. Batuwe rero ntabwo mwamutindaho. Atuyu nguyu nawe agomba kwigura. Hari mukuru we ni bari murumuna we, cyangwa bavuga ko ari interahamwe kuri bariyeri. Urero ndetse nawe akaba yikoreye icyo kintu cyo kumva ko murumuna we yaba yarishwe n'inkotanyi. Urero ari mu bantu bari kuri bariyeri ya Kicukiro, yatwandikira atubwira ati ubwo hangaha bibukaga ku Kicukiro eto bavuga iby'interahamwe zahakoze, twarebaga tukibuka ukuntu mu mwene nyina wa Nduhungiriki nawe yari arimo, tukifata ku munwa. Ariko ibyo byose nyine Leta irabeshya ko irengera inyungu z'abacitse ku icumu, ariko ntibashobora no kubwira uyu muntu ngo azaze nibura atanga ubuhamya ubyazi avuga ibyazi kuri iriya bariyeri, cyane cyane niba yaba ntacyo avuga ariko murumuna we, mu gihe bizwi ko mbona ko mwene nyina yari ayirimo, nawe akagira yenda icyo yavuga. Tabo rero nibo Leta itangaza, nibumva ibintu Nduhungirehe avuga ntibikagutangaza, bose baba bigura nta kundi. None ubu ngo barakavuga ngo minware yarabataye, ati ntiyabatabaye, bati se baretse bakatubwira nibura Nduhungira iki, bakagira icyo ashobora kutubwira. Bataba nibo bantu bonyine Leta iba ishaka gukoresha, batari ministre. Mbabarire ngere kuri iyi letre umuntu yatwandikiye nawe avuga kundi mudepite cyangwa se umuministre, nawe ngo wangiwe kujya kwibuka se nako gushyingura se mu cyubahiro, ni umusenateri ngo ni inkoma mashyi yindi yitwa senateri Mukasine bamubujije gushyingura se mu cyubahiro. Abo bose rero ni amadosiye, nimwumva babatuka ntimugatekereze ibindi. Abo rero ni abatwandikiye kuri iyi nkuru. Mbere yuko tuza gusoza iki kiganiro, reka yenda ndaza mbabare ndaza kubafungura umurongo wa telefone, ndabona basabye ijambo. Ariko mbere yuko mbafungura umurongo wa telefone, hari utundi tutangazo nashaka kubaha. Hari andi makuru nashaka kuvugaho mbere yuko mfungura umurongo wa telefone nsoza ikiganiro. Ni warning z'abantu bari muri diaspora cyangwa se diaspora zo mu mahanga, cyane cyane muri Etazini. Umuntu watwandikira atubwiye ati ubu tuvugana iminama tumazemo iminsi, abantu basigaye na ko FPR sigaye yarashatse inzira zitandukanye zo kugira ngo yegere diaspora yo hanze, bakoresha inzira zose zishoboka. Batariko baturiye ku mugabane wa Amerika bo murabe maso, ubu bariho bagasanga ko nta yindi nzira bazabona abarwanya ubutegetsi n'abavuga ubutegetsi nabi, none bahisemo ngo kuzohereza abantu bakora muri entertainment industry, abakaba aribo bazajya baza biki bafite cover entertainment, n'abantu bitwa ko ari aba DJ n'abandi bantu babacurangira. Ariko umugambi nta wundi ari kwirwa yirukanka muri diaspora, ibyo bazana ntitubizi, ariko ni umugambi wafatiwe ahangaha i Kigali muri Amerika. Hari abamaze kuhagera ndetse hari n'abandi bari mu nzira, hari abahamaze ibyumweru, hari abahamaze hafi n'ukwezi. Ibyo rero ntabwo twakuvuga ngo amazina ni kanaka, gusa mwirinde mumenye abo bantu bazaza bitwaje ibintu bya entertainment, baza ahangaha muri Amerika bakagerageza gushaka inzira zabakurura mukazagenda muziko mugere muri entertainment. Ariko umugambi nta wundi, target ni diaspora yaho muri Amerika. Noneho bashobora kubasaba ko mwajya kuvugira kore ubuvugizi Leta, cyangwa bikaba binashoboka ko abo bantu baba barazanye ubufu. Ibyo rero nabyo muza byitondere, kuko urwango n'ubukana iyi Leta ibafitiye ntibugira icyo twabugereranya nacyo. Ati rero n'abandi bazaza. Ibyo rero ni avertisema umuntu yatwandikiye. Mbere yuko dusoza ndaza gusoma izindi nyandiko abantu mwatwandikiye, ariko hari ngo ibintu ngo byitwa za Youth Connect bizabera mu Butaliyani, ngo Kagame ashobora kuzajya no ku itariki 11, ngo n'izindi zimeze nk'izo, izo zose muzajye muzigurira ababijyamo.
hari amakuru tutari buze kuvuga ariko nshaka kugira ngo mvuge muri make ibintu byaranze iki cyumweru n'amakuru yagiye asohoka tukore ku commentaire ngufi cyane mumbabarire ndaza kubasoma gusoma message zanyu mukanya. Jeannette ngo yagiye ku ni commentaire abantu bakoze ngo kwifatanya n'umuryango wa Rosalie Gicanda. Nubwo abantu batabivuze ariko benshi bazi uruhare Kagame yagize mu rupfu rwa Gicanda. Ati nakabeshye rero ubu n'ubushinyaguzi ntabwo ari kwifatanya n'umuryango. Indi commentaire yari ya senateur Mukasine yo nayivuze. Yindi ni bya Faisal. Faisal bati Jean Paul mwarabivuze yuko urugendo rwa Kagame muri Angola rwabaye rwagize ngo rwapfuye ndetse bikarwa ragize ingaruka ahangaha mu Rwanda. Ejo bundi yirukanye kompanyi y'Abanyangola bamutera umwaku noneho Faisal yarahiye. Kibabaje gusa nuko igihe cyanditse inkuru kibeshya ngo umuriro wabuze ngo generator tanga kwaka. Ati ntabwo ari byo, ati hari hahiye ndetse abantu babatwaraga babahetse kuri abantu bari ku misumari babazwe babatwaraga ku rutugu abandi bajyanwa mu bitaro bitandukanye no ku maklinike. Bati nkubwije ukuri ko abavuye muri bitaro benshi barapfuye, abana muri kuveze batagira kirengera badafite amashanyarazi, abakeneye za bombone tanu wageze niyo yajyaga kuko ubushobozi ni buke cyane. Kagame rero ngibyo arireba gusa kuvuga ngo arakariye Angola akirukana ikintu abantu bafitiye igihugu akamaro muri rusange, kandi atanahari nibura ngo akurikirane niyo chaos. Ngibyo rero iby'umukuru w'igihugu dufite utitaye ku Banyarwanda uretse inyungu ze wenyine gusa. Abo bose ari abapfuye bazize kutitabwaho ntacyo bamubwiye. Ibitaro bisanzwe byuzuye ari ibya Faisal, ari ibya CHK, ari ibya Kanombe, ari aya maklinika asanzwe. Ibyo byose ntibifite gushyira abarwayi. Bariya se bavuye muri Faisal bazajya heye ko nta n'ibitanda bihari, kandi bo bari mu bibazo bikomeye. Abaragiye hariya bari abantu bishoboye, none nabo birabavangiye. Bizagenda bite? Ntabwo nibaza ko hari uzarokoka. Abantu benshi bagiye guhita bagwa iyo ngiyo, kandi nta n'ubwo muzabimenya. Cyakora muzajya mubyumva mu bundi buryo batari ko leta yo izagerageza kubihisha. Undi watwandikira aravuga ati ibuka representative yavuze ijambo ribi cyane atariko abacika cumu twaramusetse ndetse turamuhema. Aravuga arihandagaza akavuga ngo abarwanya leta yahagaritse genocide ngo nabashaka kuyikora. Bati nicyo kibazo ifite mu Rwanda, abantu bose basigaye barashyize inda zabo imbere. Uwo muntu uvuga ko ahagarariye ibuka ntaduhagarariye. Nyabuna ndimo kumve umuntu uvuga amagambo nk'aya ngo namwe muvuge ko twese yenda ari kimwe. Twese ntabwo ari kimwe, nubwo ari ubahaye mikro yo kuza kutuvugira ahavuga ibuka, ari kuriya ahagarariye ibuka ya leta ntabwo ahagarariye ibuka nyayibuka. Ibuka yacu ntabwo ihagarariwe n'abantu bamemuke ndamuke nk'aba. Bati ibyo yavuze rero nibimureba ku giti cye. Kurwanya leta natwe turayirwanya nubwo tutari muri pozisiyo nk'iyanyu. Undi wo twandikiye akora komantere kuri Muhozi birthday ye nu ati Muhozi yakoze birthday hanyuma aha igihe kiramwandika nako irushyashya ziramwandika avuga ko ngo yagiye ngo ahubwo ngo bigaragaza ko ari sinye yo guhererekanya ubutegetsi ubwo hagati ya Museveni na Muhozi. Ariko nanjye ngira icyo nivugira, harya mu criticizinga Muhozi na birthday ye, we yahamagaye abanyayuganda ahamagara abantu babanye. Umuntu nka Muhozi yakuze bari abantu ari babona, niba ahura nawe nubazi wabo niba abana babo bakina. None se muragira ngo be nka Kagame Ange yagiye gukora birthday ajya muri Amerika, Ivan nawe nuko bajya hamwe n'abari ba famous
abanyamuziki abandi twabonye bahamagara bari aba Nigerian bakina muziki abandi ba filmmakers bahangaha muri Amerika nibo bajya kuki none se ibyo nibyo mushaka ko na Muhozi akora yahamagaye abanyayuganda abanyagihugu bishimana n'abanyayuganda abo kwa Kagame bo abo bajya kwishimana nabo baza kuzikora muri Amerika yewe niyo merutse kumva yabereye inaha muri Amerika banzari y'abakuru bagiye ku mazi bagira bate n'abandi bantu buryo babababyina baba bafite bari muri music industry ntabwo ajya kwiyikoza abanyarwanda iyo hari benshi bari gusa ibyo rero ntabwo mukwiriye kubinenga mbabarire ibyo nibyo baza kunenga Muhozi ngo yakoze birthday kubera ko yagiye kwishimana n'abanyayuganda bari mu butegetsi nibazi n'abandi yenda baraje n'abandi yashoye kumenya ariko ntabwo wabivuga uziko iwanyu mutabikoza mutikoza abanyarwanda ndi yatubwiye bya raporo ya auditeur aho yavuga ko abantu bavuga ko banyereje umutungo n'uyu munsi nawe ukurikiranwa bavuga igihombo cyabaye ariko nta n'umwe ukurikirana none se baza bakavuga bati ayo mafaranga twayashyize mu ndege za Kagame nawe urigiza nkana ibyo ntabwo bishoboka bazaguma bavuga ko bazabakurikirana bajye no muri no mu badepite ariko ibyo ntabwo bazigira bivuga ndasoreza kuri izi nkuru nako kuri izi text n'abantu batwandikiye kuri Kajuga Robert mu kiganiro nakoze mvuga ko Kajuga Robert ari akomoka mu bwoko bw'abahutu abantu bamaze kucyumva twagize mixed reactions abantu baraduhamagaye bamwe baradushima abandi baratwamagana abandi barantuka bari mu witwa ryarahoze arandika ngo Kigali ngo yampaye igifungo igipfunyika cy'amafaranga ngo ariko se ngo buriya ngo nangaye ngo barabizi ko bayampaye ngo icyo batazi ngo ni ukumenya umubare w'amafaranga bampaye uko angana ikibazo gusa nshobora kuvuga kuri iki kintu cya Robert Kajuga navuze ko nafunze ubushakashatsi kuri ubu nugira ibindi bimenyetso uzabinyoherereze bivuga ukuntu ari umututsi ariko kuza gusa kwamagana ngo ntabwo nagomba kubivuga ibyo ntibihagije kuvuga ko Kigali yampaye amafaranga ibyo ntabwo bihagije ahubwo nawe twandikire uduhe amakuru uvuga uti narabyumvise ibyo mwavuze ni ibinyoma dore nange ibyonzi noneho duhera aho ngaho tugira ikiganiro mfite message nyinshi cyane zishingiye kuri ibi bya Kajuga Robert ariko ntabwo ndi bubone umwanya wo kuzisoma ko n'igihe twihaye cyarangiye nako ariko niba ngombwa tuzazigarukaho gusa raporo nakoze cyangwa se reportage nakoze nyihagazeho ndacyakomeza gushimangira ko akomoka mu bwoko bw'abahutu kandi ko niba hari information zitandukanye muzaziduha none tukazanyomoza iki kiganiro twako ntabwo cyanditse ku mabuye tuzagerageza kubinyomoza ariko abatwandikiye benshi baravuze bati rwose ibyo wavuze nibyo nubundi natwe twari tubizi abandi bati ntabwo icyo tutazi cyakora ntituzi niba ari uko yari yarihinduje mu irangamuntu yenda yarigize umuhutu kandi yari umututsi kugira ngo agirirwe neza n'ingoma atari ku bundi nawe yavuga ko ari umuhutu umuntu wundi aratubwira ati oya ibyo ntabwo ari byo undi muntu aratubwira ati ibyo ntabwo ari byo kuko hari igihe Habyarimana abantu bamwe bari barihinduje yaje kubasubiza amoko yabo ati rero ntabwo twigeze tumwumvamo ati ahubwo ubushakashatsi bwaziye abandi baravuga bati ibi rwose birakenewe kuko abantu baravuga bati tujye tuvugisha ukuri noneho igihe yenda bibaye ngombwa ko ukuri ubwo yakoraga reference ariko kuri cya kiganiro cya ryarahoze cyangwa se iyo nyandiko bati niba havuzwe ukuri kuki abantu
batangira kukurwanya kandi bagombye gutega amatwi ahubwo bakavuga bati tugize amahirwe yendi y'iminsi igiye gusobanuka nanjye ariko mpere kuri icyo kintu ngira icyo mvuga hari ndumva ari Masozera Etienne wigeze kuvuga mu kiganiro kivu n'imvano ya BBC ubwo Rudasingwa yari amaze kuvuga ko abizi neza ko Kagame ariwe wahanuye indege ndumva ntabwo mbyibuka neza ariko icyo kiganiro nakimvise aravuga ati twebwe dukeneye kumenya exactement wayihanuye ubwo ni ukuvuga ngo mu magambo mashye niba hari ubizi yabivuga kuko nayo ifite uruhare runaka ibyo rero nabyo mu mateka birakwiriye ko nabyo twabimenye bikajya ku ruhande tukabisobanukirwa bikajya muri ayo mateka ntabwo twega twarwana n'abantu cyangwa duhangana cyangwa se turesista ukuri cyangwa se information ntacyo bidutwaye kumenya ibintu bijyanye n'indege nk'abantu yenda barokokeye mu Rwanda cyangwa se bo muri ibuka natwe turashaka kubimenya turabizi ko indege ari imbarutso ya genocide wayirashe nabyo tubimenye byirakwiriye turabikeneye twaresista kubera iki nanjye nyibaza ko tujya twirwa tuvuga ngo turashaka kubwizanya ukuri abantu bagomba kubwizanya ukuri bashyira ukuri imbere ne ngo bagacaca bagani none se urabona abantu bari tayari kumva ukuri urumva tayari kumva ukuri cyangwa ntabwo mvuga ko uko ariko kuri ko kajuga ari umututsi ashobora kuba ari umutu ariko ubushakashatsi bwacu buragaragaza ko yari umutu none se tubivuze kuki iyo igomba abantu bagomba kuresista kubyumva ibyo nabyo ni ikibazo gikomeye no kumenya niba kuko abantu iyo bavuga ngo kuvuga ukuri bavuga kuvuga ukuri cyangwa se bashaka kuvuga ukuri bashaka kumva cyangwa bashobora kwemera yes Kagame yahanuye indege yari itwaye Habyarimana jyewe nta nubwo uku kuri nkeneye kumenya kuko ndakuzi yahanuye iyo ndege yes iyo ndege yagize uruhare muri genocide ku imbarutso ya genocide ibyo nabyo ni a fact ariko ntabwo ihanurwa ry'indege ya Habyarimana ari ryo ryabajije za ntampongano y'umwanzi ntabwo izo hanurwa y'indege ya Habyarimana arizo zatumye yenda amaliste koko nk'uko bivugwa ajyaho y'abantu bavitwa ko arabo mu bwoko runaka bagakorwa ntabwo ariyo yashyize ntabwo ariyo yashyize amagambo mu kanwa ka guverinoma y'abatabazi nibyo bavuze ibyo ntabwo ari byo ntabwo rero tugomba gutandukanya ibintu uruhare rwa indege ya Habyarimana muri genocide rurazwi kandi rugomba kuvugwa ariko uruhare rwagiye kuri bariyeri uruhare rwari ufite ntampongano n'iriya misumari uruhare abantu bagiye basanga abantu hari ababujugunye mu misarani hari abasanzwe mu kiliziya ibyo bintu byose natwe tugomba kubivuga nk'uko tugomba kuvuga koko n'ibindi birimo nk'uko tunavuga n'ibyo hanurwa ese ko bavuga ngo ntabwo ngo ibyo ubwo si iyo ndege ntituyivuga ntiyari sinkotanye se zaba zarayirashe turabivuga nk'uko tunavuga ko hari ubundi bwicanyi inkotanyi zakoze nta hantu na hamwe ibyo bintu bitavugwa ntabwo ukuri rero ari ukuvuga gusa ngo kubera leta ya Kagame ihari aba ariyo tuvuga yonyine tuvuge ngo tuvuge uruhare rwayo tuvuge ubwicanyi yakoze za Kibeho Tingitingi Byumba Mugunga n'ahandi hatandukanye ngo noneho twe kuvuga n'ubundi bwicanyi bwabaye ntabwo bwari bwa mbere bwabaye mu Rwanda hari n'ubundi bwicanyi bwagiye bubaho ibyo rero tugomba kuzajya tubivuga tugakoma urusyo n'ingasire ibyo nibyo tugomba gushyira niko kuri kugomba kubwirwa abanyarwanda undi muntu yaratwandikiye avuga ati biriya bintu byo Garikani yavuze ko ngo ubwicanyi nubwo batari abahutu bose babukoze
bwakozwe mu izina ryabo ati ibyo bintu rwose ku munyapolitike ntabwo twabishimye reka nze nkubwire nanjye nabwo ariyo position yanjye kandi impamvu atari yo position yanjye ayo ni position Gastana yarabivuze nabwira ngombwa tuzamuhamagara ngira bivuge ariko nanjye mfite position itandukanye niyo position iyo ni position yanjye gye impamvu yenda nta kwemera icyo kintu ko nakivuga mvuga ko interahamwe zakoze genocide cyangwa se aba extremiste baguye bafashe bari bafashe propaganda ya RTVM n'abandi bakabakumva nyine bubye baborose babyukaga ariko nanjye sinemera ko babikoze mu izina ry'abahutu no kubavuga bati bahutu muhaguruke arababakanguriye bati bahutu muhaguruke akaba bahutu bose ntago bahagurutse nubwo babakanguriye impamvu ariko jyewe ntanabyina nari ko tari yo position yanjye biri personnel kuko nanjye ntabwo nshaka kuzaba associé cyangwa se ko ubwicanyi bwa Kagame ngomba kwiyasosiya nabwo cyangwa se njya kwasosiya n'ubwicanyi bwa Kagame nawe sinshaka ko ubwicanyi yakoze buzitirirwa abatutsi bose nabwo bishoboka nta nubwo nzanabyemera n'uyu munsi ndabwamagana n'ikindi gihe nzabwamagana ariko ni imwe mu mpamvu ituma nashobora kwemera ko yenda umuntu yashobora kwica mu izina ry'abandi ngo noneho nanjye mbyemera nubwo nemera ko abantu benshi bagiye bakangurirwa kwica bababwira bati umwanzi n'umwe muhaguruke mu rwanyi ariko bose nibitabiriye appel abamwe barabirwanyije abandi bahisha abandi ibyo rero nabyo tugomba kubirekonesa ibyo rero bikaba ari nayo mpamvu nyine muri kubwizanya ukuri tugomba kwemera ukuri kukavugwa kwaba kuryana tukakumva noneho abandi batwandikiye bavugaga bati Kajuga c'est vrai que hari uwambwiye arambwira ati mukoze hasi Jean Paul atahubwo abantu bo kwa Kajuga nabo bashobora kuzahura n'ibibazo kuko ari amateka ya Kajuga na bahusi Kagame ntashaka kuyumva Yezebeli cyangwa se Munyiramungi ntashaka kubyumva yagerageje gusibanganya ibimenyetso kubera ko niba hari umupartenere cyane cyane wiriya leta ya na bakajuga yari iriya ngoma ya Kagame mu by'ukuri iyi ni sije nasanze ari sije ndende cyane ngomba kuyiha inyito ubwayo kasobanura affiliation ya Nyiramungi niriya first family na ba Kajuga ndetse n'ubutera hamwe muri rusange iyo rero nkaba narahisemo ko nazayikora mu buryo bwihariye tukerekana mu kiganiro nzakora gishingiye kuganira ku bugambanyi ubwari bwo ninde wakwitwa umugambanyi muri kiriya gihugu ese koko abo leta yita bagambanyi niho bagambanyi iyo ni inkuru ndimo nkoraho ubushakashatsi cyane cyane ko bigaragara ko Nyiramungi Yezebeli nkuko benshi bakunze kumuvuga afite za ties nyinshi cyane kuri leta ya Habyarimana MLND kuruta n'abantu benshi ubu ngubu bagerageza kwa sosia na leta cyangwa se abo bita ko ari abagambanyi mu by'ukuri ikintu benshi bagiye batwandikira batubwira ko niba Kagame ashaka kubanza gushaka umwanzi bati narebe wa mugani uvuga ngo umwanzi w'umuntu n'uwo mu nzu ye Kagame na Nyiramungi nibo banzi babo bwite cyane cyane ko niyo bashaka kureba ibyitso ibyari byo cyangwa se abagambanyi bazabi bazashakira hafi ntibazajye gushakira kure bajya gushaka mu bandi bantu bita bagambanyi bati bazabanze barebe kwa Nyiramungi umuntu yatwandikira avuga ati kubya nduhungire rwose bati murumuna wa nduhungire yicaye kuri bariyeri yo muri karitsiye ku Kacyiru atariko ntabwo yari intera hamwe bamwicanye n'umuhungu wa Kayibanda Irene bari batuye mu mazu ya ke sosiyale uyu muntu watwandikiye ari Kigali mu Rwanda ubwo tuzamubaza niba dukurikiye azatubwire niba ibyo nabyo biri mu bintu Kagame arimo nako nduhungire icyatinya
yenda ko yari kuri barriere ariko atari intera hamwe yakora iki birashoboka ko yenda yashaka kwikingira ariko uyu muntu ndizera ko nawe azatubwira azatubwira icyo yashakaga kuvuga ndeka rero tugiye gusoza ikiganiro cyacu ndo ndasoma message mwatwandikiye JP sukwitesha agaciro ahubwo yabaye fond de roulement imfu z'abanyarwanda zabazikubye na zero bazibuka iyo bashaka kuzikoresha mu kurengera amafuti yabo niko kaga u Rwanda rwa ni message abantu batwandikiye muraza kunyihanganira tuzazisoma ubutaha igihe cyacu kiraturangaranye ibyizi ngendo nazo tuzazigarukaho reka rero dusoze ikiganiro ariko ngiye kunyuraho vuba nihuta ku bantu basa nabakanze rimwe naza kubaha umunota umwumwe mpereye kuri wowe mbabarire sinzi niba nibeshye ongera uhamagare ukandi rimwe niba ngombwa nimero nawe niba unyumva nibaza ko akanze rimwe wibeshye nimero 990 nimero zo hagati 990 reka uyu nawe ashobora kuba yibeshye nimero heruka 892 waba ushaka kugira icyo uvuga nawe ashobora kuba yakanze yibeshye nimero iheruka 95 gatanu gatatu niba nawe ufite igihe ushobora kuvuga ndakumva cyane Jean Paul kandi ndagusuhuje hawe na Cedric ikiganiro cyanyu nagikurikiye cyiza cyane kubera ko twihuta gusa nagira ngo anongereho kuryo mwavuze byose nibutse abanyarwanda batwumva uyu munsi n'abazatwumva ikindi gihe yuko igihugu cyacu cyagize ibyago kuba abanyarwanda badashobora kwigira ku mateka y'ibyabaye ku gihugu cyacu kugeza ubwo uyu munsi abari ku butegetsi biswe amazina yose arenze ayo barimo kwita abashaka amahoro mu gihugu ariwo kwitwa abateroriste kwitwa abahungabanya umutekano udahari ukibaza icyo bahungabanya kikabayobera biswe amazina nabivuze kandi akomeza mbyibutsa yuko kubita abafite imirizo kubita inyangarwanda ntago byabujije FPR ya Kagame uyu munsi kuba iri ku butegetsi kwica Rwigema ntago byabujije FPR gukomeza urugamba ibyo byose by'urucantege ntabwo iyo urwanira ikintu kiri cyo ukaba uzi neza yuko uburenganzira bwawe ari kavukane kandi icyo iguzi cyose bizasaba ugomba kugitanga kugira ngo ubohoke ubohore n'abantu babohewe aribo banyarwanda muri ubwo buretwa bwo kubuzwa hirya no hino kuri uyu munsi turavuga ifatwa rya Sankara umwana w'umucikacumu hari ijambo urangije uvuga ko genocide yagizwe ikintu cy'igikoresho ikintu cyo gucuruza abantu bapfire muri genocide bakaba uyu munsi bashubije amaso inyuma bashobora kuba batureba bagombye kwibaza barababaye cyane bibaza impfu bapfuye noneho n'abasigaye bakaba tukiri mu cyunamo cy'uyu munsi ukabona uburyo abacikacumu bakomeza kuzungutunwa hirya no hino abicwa abafata inzira y'ishyamba nka kuri ya Sankara kubera kunaniranwa na leta yonyine idashobora kumwumva ngo impu uburenganzira mu gihugu cye akaba ariyo nzira yiyemeje gufata birababaje kuba uyu munsi iyo leta izi neza yuko uburenganzira buharanirwa izi neza yuko ibitambo bibaho izi neza yuko kurwanira igihugu cyawe nta uburyo ubwo ari bwo bwose ubwo waba wiyemeje ubwo ari bwo bwose byagombye kuba uyu munsi bitakiri mu Rwanda FPR yari ifite amahame yo guca ubuhunzi yo kugira abanyarwanda bose bakaba mu gihugu cyabo amahoro uyu munsi nagira ngo mbaze abanyarwanda se niko bimeze uyu munsi impunzi ziri inyuma y'igihugu za politiki imfungwa za politiki ni zingahe abanyarwanda bari mu gihugu badashobora kugira icyo bavuga barangana iki kubera ko twihuta nagira ngo sigire icyo kibazo mu mitwe y'abanyarwanda twumva n'abazatwumva
bumve neza ko terorisme impamvu bakoresha ijambo terorisme nuko ari nkuko bakoresha n'abagore benshi muri ngo mu nteko inshiga amategeko nuko terorisme ni ikintu kwisi yose isi yose irwanya ariko terorisme isi yose irwanya ntabwo ari umunyarwanda ushaka uburenganzira bwe mu gihugu cye ibyo avoka byemerewe uko byagenda kose hari abiyemeje inzira za politike hari abiyemeje inzira zo mu ishyamba nyine ariko icyangombwa nuko bagomba kumva bati se impamvu abantu bafashe inzira zose zitandukanye ni iyihe icyo nicyo kintu abanyarwanda bagomba kumva ko ni uburenganzira bwabo bwo kurwanira uburenganzira babushijwe na leta runaka kugira ngo ishobore kubasubiza ibyo ibagomba ibyo umutungo kamere cyangwa se uburenganzira kamere Imana yabahaye nyatinze kandi ntagiye dufite ni inshingano y'umunyarwanda wese kumva ko mwita ngo ni umuteroriste ntago bimubuza gukomeza kugira imbaraga uko ashaka kugihugu cye kimera mu buryo mutunganye ubu n'ubu kugira ngo abukomeze adacitse intege yibuka ko na FPR hari abafatiwe ku rugamba bafunzwe hari abishwe ariko ntago byabujije yuko igihugu nako intego yari ifite yavansa ikaba iri mu Rwanda uyu munsi icyo rero kitubera isomo yuko abanyarwanda ntawe dufite ikibazo cyo kutigira ku mateka kandi amateka y'u Rwanda arimo kwisubiramo muri iki gihe tugezemo ni nk'igihe cyo muri 90 mu Rwanda abari bahari bazi ko byari bimeze abantu baricwa icyo gihe cy'ibyitso byabayeho abantu barapfuye ibyo bintu byose basubiza amaso inyuma batekereze neza yuko igihugu kitagira amateka nta gihugu kiba kirimo murakoze cyane Chantal ndagushimiye ndizera nubwo ntakoje izina ko ari wowe reka harashize n'igihe duhurira mu kiganiro reka nsoza mpe Cedric ijambo igufi rya nyuma Cedric ijambo ni ryawe unadusoreza n'ikiganiro cyo kuri mugoroba ya ndonye ndabashimiye bwana Jean Paul ni opportunity yo kuba twaganye uko twashoboye kuganira kuri mugoroba ijambo ya nyuma yo gukomeza kubwira abanyarwanda reka dukore hamwe tuzane politiki nshyashya mu gihugu tuzane politiki ishinzwe kuri mwebwe ishinzwe ku byo mukeneye mu buzima bwa buri munsi abanyarwanda turarwana ngo ushobore kuzajya mubuntu tuzi uzo mushobore kuzajya mubaho mugire imibereho myiza atari nka kwa kundi muri Kigali babirukana mu mugi mwashaka gukora bavuga ko hari ease of business umuntu yakora ka business ke bakakamwiba cyangwa bakavuga ngo nako kemerewe cyo ngo ubuzunguzayi nako bwemerewe niba ease of business umuntu bavuga ko mukikomereka kazunguza Abanyarwanda turabarwanira umujye mugira n'uburenganzira bwo kuvuga uburenganzira bwo gushyira ijambo yanyu muri guverinoma yagombye kubakorera ubundi ijambo ya nyuma navuga ni ijambo ya ministre ijambo ya ministre iva ku kilatini ministre ufite bivuga umugaragu Abanyarwanda ndabarika namwe mwibaze niba abaministre bacu ari abagaragu ba rubanda kuri ari abagaragu ba Kagame murakoze Cedric urakoze cyane ndetse n'abandi baduhaye makuru tuzakomeza ikiganiro cyacu cyangwa se ibiganiro byacu zakomeza mu kiganiro bwacu iki ngiki kizakomeza ku wa gatatu w'icyumweru gitaha ariko ibiganiro bya radio tabo kabirakomeza mbabarire beya nakwise Chantal nawe ntiwankosora ntiwananyandikira beya wakoze cyane Cedric ndetse n'abatwandikiye bose ndashimiye cyane
ubwo rero nkuko nari mbatanye ntangiye kubabwira ikiganiro cyacu kizasubira kwa gatatu ariko raditaoka izakomeza ibiganiro byawe nkuko bisanzwe ku ejo masaha asanzwe isambiriza nimugoroba mukomeze rero mukurikirane amakuru atandukanye akomeza kubereka aho ingoma ya Rwabujindiri igeze ingoma ya Rwabujindiri igeze ntabwo ari amakuru mabi ku bantu bahabimpirimbanye abaharanira impinduka murabona ko panike zihari iri visible iragaragara cyane ndetse kimenyimenye nabira byose mubona basezibera abanduhungira ikirirwa bajya guta bitabapfu mu itangazamakuru uburyo Kagame na ubwe ashyiramo imbaraga zidasanzwe muri diplomasi niba nayita diplomasi niba nayita iterabwoba ajya kutugira ibikangisho murabona ko atagifite rya jambo ryo kwihagararaho ahubwo atangiye gufatanya atangiye kujya muri pozisiyo yo gutuka ibihugu kera byamukamiraga kuko ntacyo bimumariye niko abibona n'abasigaye ajya kubahamagara akababwira ko ari bo bateje ibibazo igihugu cye ntabwo rero ari muri pozisiyo nziza ndetse sinanasinye no kuvuga ko abarwanya ubutegetsi bari muri pozisiyo iri superior kuruta iyo rwa Kagame n'ubutegetsi bwe burimo ariko ni mwirara ntabwo azananirwa kugira ngo azanzamuke mukomeze mwerekane amahanga mwerekaho muri hose munamwereke nawe ubwe yuko urugamba rukomeje ndetse iterabwoba rye ko azarimira wenyine ntacyo rikubwiye ntacyo ribabwiye azagerageza kujya komeza gukora ajya gushakisha ahajya kuroba ariko mu by'ukuri ibyo ntibivuga ko aba yageze ku cyo ashaka araza muri Amerika akaza kuzana iryo terabwoba akajya mu Burayi Mozambique Malawi za Komore cyangwa se mu Faransa n'ahandi ariko mwerekane ko mutagiye muri opposition mutinya ibyo bikangisho bye mukomeze murwane ntambara mwemye mwari muzi ko yishe abantu yatangiye za mirongo yewe ni kera cyane ariko reka duvuga afate gufata ubutegetsi muri za bibiri aho yitwa ko rewe yabaye president abapfuye bangana bate abo yicaga bangana bate ibyo rero byose ntabwo bivuze ko twamwiyobewe ahubwo ubu ngubu aricana n'intege nkeya nuko gusa ari bya bindi bavuga ko mu minsi ya nyuma intare yakomeretse iba ifite ubukana bwinshi cyane ibyo rero icyo dukomba gukora ni ukuyitangatanga kandi murabona ko ubu nawe koko ibikomere byayo bigaragara icyo twakora gusa ni ukugira ngo muhagurukire rimwe ho muri muterane akanyabugabo muvuge ko ibyo mubyanze mushaka igihugu cyanyu kandi muzagiharanira Kagame yarabikoze nubwo yabeshyaga abeshya ko agiye gushaka kuzakemura ibibazo by'u Rwanda nk'uko be yabivugaga ati yavugaga ko ngo ni amahame niba nayita amahame niya naryita ko ari ibintu bya fotokopi yafashe amahame nibaza kubona yemera nibaza ariko fotokopi yagiye kuporora nka biriya byagiye byandikwa nawe no muri za Kiba na hehe yarangiza nawe akavuga ati dore ibyo nemera ni ibinyoma gusa nta mahame yigeze agira ariko noneho bagiye babibeshya abantu none ibi nibyo asigaye arwana nabyo ari contre lui-même ibyo yavugaga haradina urabimubwiye ati noneho reka twumvikane duce ubuhunzi ato ya nishoboka abantu duha abantu ijambo nabwo akabirwanya reka rero twebwe tumushyire ku gikuta tumushyire muri ya nguni bariya basezibera n'uruhungi cyo babona ko bayirimo bari kuri defensive mukomeze musunike icyo nzi cyo imizi isigaye iri ya leta isigaranye ni mike cyane mu minsi mike izaba irambaraye nk'umutumba nibyo ibitambo bizaboneka nibyo hari abantu bazacika intege ariko natwe n'inshingano zacu kugira ngo dukomeze tubamenyesha kuri raditahuka uko urugamba rwo kwibohora no kwigarurira ishema ruge
rumeze naho rugeze kandi ibimenyetso byinshi mubikura i Kigali mureba imyitwarire ya leta mureba ziriya za interview zikorwa na bariya ba diplomate mureba ingendo za kamini ibyo avuga ibyo byose bigomba kubereka yuko igihe cye nawe kiri mu ari mu bihe bya nyuma amini leta iri mu bihe bya nyuma n'ababivuga nabo ubwabo bayivugira nabo barabibona hari akantu ka blague umuntu yari yanyoherereje kanyuze muri media aho mushikiwe yagiye mu Swiss yagiye kubashimira uruhare rwa francophonie uziko batamuzi ntabwo bazi igihugu avamo banze baravuze ngo ni nk'umuntu ngo ukomoka muri yavuze muri Madagascar muri Cameroon na hehe ntabwo bazi dok icyo nzaho bavuze yaturutse ariko ntakuvuga gusa ko batari bazi iyaturuka ntibazi uwo ari we bya bindi babeshya ngo bashyize ngo u Rwanda ngo kuri hehe ngo igihugu ngo gishining whatever ntibamuzi sinzi niba barabaye disappointed ariko baramubwiye bati turakuzi muri Cameroon ariko ibyo ni blague ntibamuzi yewe na Kagame wigeranye na Israel nawe yagiyeyo ntibazi izina ryiretse no kumenya uwo ari we murabyibuka tuvuga ibya igihe yajyaga kwakirwa na perezida wa Israel nabwo ko atari yamuhamagaye mu mazina atari yo ndumva aho yavugaga ngo welcome Kamege bamuha ikaze kandi ariyo gihugu yitwa ko avuga ko nyine ari akarorero kuri we reka rero mbashimira abo twabanye nizere ko tuzongera guhura mu biganiro byacu bitaha kiraditaho muri rusange cyangwa se iki cyo kwa gatatu by'umwihariko.